nuri ubyibushye kandi nuri ubyibushye none ufite ide nyinshi nini umuntu bita yago meruka kwibindirimbo meruka kwibindirimbo umuntu bita yago rwose byarangiye bite warahejeje cyane ukavuga umuntu bafite ibibazo yego barababaye barababaye nako cyane gusa nta kintu nabikora DJ Pius Mr Kagame Kivumbi Bishanya Papa Cyangwe yego balance your body balance yeah. balance your baby balance your nyashi balance ya urambika gasume hasi sing girimana ati man tandukanya umuvumo wanje n'imigisha yanje cyane bitandukane kabisa n'umugisha wanje muvumo nawe ucomoke Yes, you already know my people. Nizere ko mumeze neza aho muri hose mu mande zisi. Nshimira cyane umuntu wakoze subscribe. Yes, jobless. Niba utarakora subscribe, nyarukiraho fyondaho cyangwa se kandaho kugira ngo ibintu bigende fresh sana. Reka mbasuze rero aho muri hose, burasirazuba, burengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Tutibagiwe n'intara gatatu ya diaspora. Mumeze fresh, mumeze neza. Reka nizere ko mumeze neza, namutana meze neza, muraza kumera neza. Muri kumwe n'umuhungu wanyu, Mr. Love, him sweet, cyangwa se sikhe de bafie bombo chocolat kikotori. Twihuta cyane, bombo clate, imbere ya kamera za Sana TV show. Ndi kumwe n'umusore kabisa ufunze mo boku. Afunzemo fresh. Ladies and gentlemen, allow me to introduce big producer, big artist, big songwriter. Yeah. Mwite Mas Beat, cyangwa se mwite Bluma. Bamba class. Welcome my brother. Welcome my brother. Yeah, turakwakire kuri Sana TV show. Nizere ukumeze neza, sibyo? Nize neza kabisa. Bamba class. Uyu munsi ndashaka ko twinjira du sampling abantu. Sample them people. Chiba kwire akunda yoga ubabwire akunda yoga akunda yoga akunda yoga yeah kibakwire mwese kabisa wallahi that is a brand new song man yeah it was so indirimbo nziza bya hatari bro let me tell you something thank you so much indirimbo iri hanze akakanya tuvugana yamaze gusohoka indirimbo ya Mas Beat ari kumwe na buri nguni na buri kano ndetse na buri ka yeah abahungu nemera cyane sharatu Magai, buri kantu shout out buri ngoni shout out ya nabahungu bari mu kazi kandi bafite umuhate wo gukora bafite iyo bazi iyo bavuye kandi twese nyine you know turi mu kazi kabisa yes bruman indirimbo igitekerezo cyaje gute yute muri makecemo mu mizi imbogamizi mwahuye nayo ese bimeze bite kugira ngo twihute tuyivugeho tujye mu bindi uyu munsi ndagufite got you bro let's go so indirimbo rero kuntu kuntu byagenze igitekerezo ahantu cyavuye so narindi kwa nari nagiye gusura abavandimwe buri ngoni na buri kantu yego so ngezeyo hari project twa dufitanye tumaze kuyikora tuyirangije buri ngoni yampaye igitekerezo bati mazi ubu nta kuntu twakwicara tugakora ikintu cya danger urumva tugakurira boro ibyinitse ifite vibe boro nyine umuntu wese azumva akumva ko irimo creative kandi nyine ya fresh yego so ndi cyandaba ati icyo kintu cyaba ari fresh hari nijoro nko mu masasta z'ijoro twananiwe twashyize form rumba turavuga ati rero reka ndi cyandaba ati ngiye gucreatinga beat kuko nayo mfite studio igendana yego so nari nafashe studio yanjye nagiye kubareba yego ayo ari boro ya soundtrack yo muri filime yabo nari ndi gukora rumba bafite filime nshyashya bita Revenge rero ndavuga ati reka tubikore mbanshuze beat nange yakubita makiki ndakubita sha buri ngo navuga ati iki kintu myamara kiraza kuva n'iki kandi ndikuko numvaga ntibize ndivuga ati bori raza kubi bomora tu ko byagenda kose so nange gukora beat gemita ndavuga ati ngiye gushaka katazagora abantu yego nyine bitewe n'ukuntu mu Rwanda urabizi nago you complete umuntu Rwanda ibiboro yawe nago bashaka ya miziki bashaka gutekereza cyane ngibavuna mu mutwe yego
so naravuze ati twakuza kanu yoga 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 akunda yoga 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 jina yoga yeah things like that now kavu ya kanu kandi buri ndirimbo nuko akorimo kabanje ndavuga ati unde ya makiko aya kubita gutya niyo notwe tukaza kureba ikivamo yego none mba mbikoze gutyo mba ntayemo Yokolas. Wanje gutamo karasi ndavuga teka tubanze dutemo karasi. Tubanze twumve ko ibintu biraza kuba bifite umujyo. So maze gutamo karasi twumva bori raza kubitabaho ifite dance ya danje duta ducaka ka dance. Tumaze kubona dance turavuga ati kibitero. Yego. Cyanje na buri nguni twaricaye turandika boro yanje ndayandika igitero cyanje mbanzamo. Narakurikira. Yego. Uri kantu yararyamye nyine mu gitondo na wabyutse yumva bore yabaye ibisazi cyahita avuga ati reka ntemo na wahita zahita yandika faster bore tuyanditse tuyita twumva ye baba we itiba kibakwire nyine aha nange ukubaza ati kugira muhita kibakwire ninde wabiyizanye byavuye kuki rero kugira ngo tuyite kibakwire na buri nguni buri nguni buriya ni umuntu ufite ama idea fresh buri nguni afite ama idea menshi ya danje ariko yego ariko buri nguni nuriya muto buri kantu nuriya ubyibushye buri kantu nuriya ubyibushye none ufite idea nyinshi ninde bose bafite ama idea fresh ariko nyine buri nguni nyine ubona ko abafite courage z'ibintu bya danje no buri kantu we ni big man azahita avuga ati baho ngo banje dukore bino bintu urumva so buri nguni rero yazanye tekereza avuga ati kwashizemo kibakwire kwa kuni nyine mu cyaro bavuga ngo umukobwa ngo ni kibakwire nyine ni jambo risa nkaho rikoreshwa cyane mu cyaro nago mu mujyi usanga ushobora gusanga abantu benshi bari ngo kibakwire basa abantu mu mujyi nago babizi nago bafata naho byavuye rero aravuga ati twakoresha kibakwire byaba ari fresh yego urumva aravuga ati duhita dukonfirima tuvuga ati kadukoresha kibakwire kabisa yego ya indirimbo mwanayikoreye mu cyaro iyo wanikoze kabisa mu buryo ya na video nayo twahise tugira ide turavuga ati na video kubu bigomba kugenda kose tugomba kuyikora ari boro yo mu cyaro iyo wa mukobwa nyine dushaka kwespriza muza content twashaka gukora yego n'igitekerezo twari dufite kugira ngo abantu bahite bakibona ko ari kibakwire urebye muri video aba ari umukobwa nyine ukunda abasore cyane utajya wimana utanye ya tenze kibakwire kabisa aratambaza fo yes kabisa bigata binyutisha indirimbo igisoka audio nk'umuntu wakoze audio abantu babamenya bahise baza baraguruka bakubita amadanse bakilamani bakubita amadanse ibintu biracika bihe ibindi wahise ubifata gute ku ndirimbo yese yakirwa mutarashkwa na video mutaranayishyira hanze tenor wabyakiriye gute nk'umuntu wari ukoze kiriya gihanga byaranshimishije bitewe nuko nyine nabonye nkoranye n'abantu bafite imbaraga zo gukora cyangwa se bafite courage mu kazi mani dukora ikintu ntigipfa ubusa positive energy positive energy positive positive energy stand up guys tuva ati rero nka energy you know tugende du stand up ingumva duhaguruke dukore dusanga nyine sha n'abahungu barabikunda yes boro twakoze dusanga nyine ibintu ni fresh man ni man ya blessing akabisa sha bigenda neza yes brother must beat indirimbo reka nkwizeze yuko rwose igiye kubikora wowe ihute nyaruka niba utarayireba rwose searching indirimbo bitakiba kwire must beat buri kantu na buri nguni hari akabisa indirimbo nziza irabyinitse iraryoshye tugiye gusambura club indirimbo ije mu gihe cyanyacyo nyuma rero must beat mfite ibintu byinshi byo kukubaza kabisa umuntu bita yago meruka kwibindirimbo meruka kwibindirimbo umuntu bita yago rwose byarangiye bite warahejeje cyane ukavuga mu big energy na wala umuvuze nabe ariko byabaye we ndimo turanayishyiramo bayumve yarya ni yayise gute ni indirimbo uko actually ikintu byagenze arimo ibintu byinshi nyine sharimo saga nyinshi ariko byagenze bitangiye byarangiye nyine yagwayibonye abarayiririmbye yego namugezeho rero yabone wowe ikoza amakosa kugirira ndirimbo ayiririmbe cyangwa yego yego nawe afite amakosa kuntu yasubije n'ukuntu ya respondinze nyine nyuma yuko tumaze kumubwira ko igihangano yaririmbye atari cye niho amakosa nyine ahita amufatira ariko we bamuhaye indirimbo producer Fanta urumva yego so
indirimbo ahita ayikora. Producer Fanta yamuhaye indirimbo yawe. Yamuhaye indirimbo yanjye amugurisha indirimbo yanjye. Yego. Yagahita ayikora. Yago ahita ayikora amaze ayikoze tumubwiye ko indirimbo igihangano asohoye atari icye. Ari actinga nabi arazana nemo n'ibintu byo gutukana so ndabona ntago nakwirirwa ndajya gutukana ku by'indirimbo kandi mfite indirimbo 5000 nyinshi cyane rwose mfite indirimbo nyinshi cyane uzandika ninge nzikora so rero nanashaka ninda zaze muhe ntari kibazo nuko atagwaye na credit ahubwo akagutuka iyo nta kibazo buryo nawe yarozamwe yaheze mu nda kwa nyina siko bimeze hanyuma Broman none ureka tugaruke kati Broman urugendo rwawe rwa production wallahi man ndashaka kumenya background kabisa kuvuga ati Broman nge navuye ahantu paka ubu ngubu ndi gukora hit Kigali ingezanga twihuse cyane indirimbo maze gukora abahanzi umaze gukorana ni bande mbere yuko twinjira mu rugendo rwawe rwa production reka mujyewe na nk'abanzi maze gukorana nabo session mu studio indirimbo zo nabwo bazaje kuzishaka nari bisoga na Confi yego gukorana na DJ Pius Mr Kagame Kivumbi Bishanya Papa Cyangwe yego nandira cyane ni benshi nago bahanza benshi tumaze gukora ikigaragaza cyo projet n'ubije gukora nyina Kenny Solo na Kamishi nayirahari na bakamishi bawe ni benshi nwa ngo umaze kugera kunambwe rwose niba ushaka gutera intambwe ijana nka 20 umaze kuzitera hanyuma mbere yuko tumenya rero Masbeat yutuzi akakanya Masbeat yari muntu kimbere ukaza muri production yaje muri production gute duhe urugendo kuburyo n'umuntu uri kuhasolinga cyangwa se niba byoroshye nyine byibura umuntu agira isoma gukuraho yatangiye bite actually Masbeat kuntu yatangiye Masbeat ni umuntu waturutse ahantu kure cyane cyangwa se waje mu muziki atazi ko ari byo bintu agomba gukora yego so kuko nge niga high school nize MCB imibare shimi na biology yego numvaga nzaba umuganga naho mu nabyo bari bazi ko ari byo nzakora urumva so nyuma byaje kurangira ndanje CZM nabonye na diplome nziza so nicaye mu rugo kuko nakundaga gucuranga nyine tu ngiye nakuriye muri na DP ya mu rusengero papa ni pasteri mama ni pasteri urumva so nakuze nyine ncuranga muri korali ari korali nyinshi naririmbyemo n'ubu ndacyazi ririmbamo so urumva rero nakuze nkunda umuziki cyane yego nakuze nkunda umuziki numva kuwukora ari ibintu byanjye nshaka kuzakora so naje gufata zanzo zizo kuba umuganga mpita nzikonvatingamo iz'umuziki ariko byatewe na brother wanjye nkurikira yego so brother wanjye mukuru nigeze kuba ndi mu rugo ndi muri shomaje nyine kwa kundi ubutegereje ngo ese urajya kwiga hehe muri university urumva so arambwira ati ndabizi ukunda umuziki ari ahantu nzi bigisha imiziki gutya waza ukiga audio production ukareba ngo ni ibiki so nageze gutya ndaza Kigali ni naje ntangiye kwiga hariya i Remera mu kigo bita Kiak Kigali International Art College sinzi niba kigikora yego so niho nigiye production bwa mbere nagezeyo batwigisha utuntu duke bigeze igihe ni yari short course bigiye kingana iki y'amezi atatu yes 3 months bigiye bigeze aho birarangira nta nubwo twize fresh nta nubwo batwigisha fresh none bigeze aho ngenda mbona ko ari ibintu ngiye nshaka gukora bibaze ko navuyeyo ntazi no kurecording urumva bitewe n'uko nyine twigaga gake aba producer baza kutwigisha ntibabe babonetse urumva bikaba byagoranye tu so navuyeyo mpita mfata umwanzuro ndavuga ati ibintu ngomba kubikora kuko ndabona bishobora kuvamo akantu nagize gutya hari umu producer w'umu Nigeria bita Sami Beats so nagize gutya mpita njya Niger urumva nagiye Niger mara y'ukwezi ngaruka noneho nigiye nigaga online anyigisha online anyohereza amasomo nyine aborozi nk'izo nashaka nko kwiga ku mastering wize nka bimwe gakumwe kwa element wigiye online nigiye online yanjye tu
wigira muri Nigeria nigira Nigeria so bigenda gutyo step by step nyine bwa mbere njya gukora production natangiriye Muhanga abantu bazi Muhanga cyangwa se bazi umuziki w'Imuhanga producer mas beat baramuzi cyangwa se Broman baranzi kabisa bwo Uhereye Muhanga. Ya nahereye mu Kigali wari utarabona umirongo utarafatisha. Kigali nago nari sha. Urahubutse ugiye Muhanga. Ati kanje guhere piri akabiye. Numvaga bigoye sha kuza muri Kigali kunguje kugafata bya byabaga bitabaho. So bya byamfashe hafi nk'umwaka kugera mu nzi Kigali. Yes. So nageze Muhanga bisa nibintu bigoranye bya atari kugera hano tazi yari umuntu mpaye connection gutyo yego ambisha ko nafite studio njya yo gutyo sha bigoranye ngezeho nsanga na studio afite nawe nukushaka nyine ni kwa kundi gupfundafundikanya ashaka ngo ajya njaho amafaranga nyine ngo muha amafaranga anganyereka ngano nkorera sha biragorana ngezeyo navuye mu rugo mbabwiye ko ngiye muri studio sha bagusezerera kujya mu kazi yama we ngezeyo sanga murara nimbobo sha navuganaga nimbobo nziko ngifite studio yala ari mfite igikapu kirimo imyenda abariga bararakaye akumaze bit abantu bataza urugendo wakoze kugera ngo ngera ahantu ngeze wavuye iburengera zuba uzi Kigali usubira mu majyepfo uri Muhanga si mu majyepfo ya Muhanga ni mu majyepfo bazano wari wagiye wanyubakuzi bavuze ati we buragiye bamereza bari nari mfite sha nari mfite natikiye nk'iya kibiri gusa kibiri gusa ubwo ntayakungarura ubwo nindamukamwe nibaza ko ntago yari azi ko ndahura ndiye ngiye muri studio ya bumvaga ngiye muri studio ubwo ngiye guhita mbakiza nigerayo murara ngudukubitanye muri gara kije kunyakira ya Muhanga sha murebye mbona nta studio afite kabisa nawe tanda mbira ati rero nge mfite ubwo we kintu tujye gukora iyi Muhanga ko ibamo nibisazi tujye kujya dushaka abakiriya twi tuzaza tugenda tukishure studio nyine makeya dukore natwe ubundi tubusigarane baba ntekereza ibintu none arambira ati rero maniga ngura reba mfite umugore n'umuntu none nago nanzi kafite umugore n'umwana mfite umugore n'umwana urumva kandi ntago twarara hamwe urabizi ngiye mba mu kageto nyine ahita ambwira ati mba muri gihe tuje ibwo nta hantu nari mfite ndi burare nta muntu nzi Muhanga nta muntu n'umwe bro bihita bibi bisazi ubwo nari mfite angahe nari nzi kugera i Muhanga niba byari icy'atanu nsigaranye nka senkisi ashumi yanjye yego ndi kubona nabase sinasubira mu rugo senkisa nago zanje zayo ndareba nkareba nk'ukodesha rogi nkabona nago byavamo muri senkisa ayo ariko ni cyakunyereka kuntu warebaga mani narebaga nkande se sha umutwe wancikiye warebaga nka mbegura ubwa urumva umutwe wancikiyeho ndavuga ati ibintu nago bibaho yego noneho sha nahise niga umutwe namubwiye ati none se iyo studio iri rihesha studio twigezeho sha twayigezeho mutsangayo hariyo big shout out ku muhungu nasanze yo bita Afros yego nundi bita Marizo yo bari nyiri studio bari abatipe nyine tujya kuba mu kigero kimwe yes ya nabana bameze neza kabisa bafite umutima mwiza ndabashimira kuko nibo batumye nyine nkomeza ino career iyo biza kujya n'icyo nari guhita nkapinga yamani so nagezeyo nuno arambira arambaza se bimeze bite muje gukora se ambiye ati ndamubesha nyine ngo nje gukora yarambaje nyine ngo nzanye umuhanzi ngo dukore ndamubesha nyine umuhanzi wanje ndamuzanye ariko ntagarase kugera ngo nyine mbe nkwamye mbe ndebye noneho muri icyo gihe nyine tugitegereje ngo tugitegereje umuhanzi arambira ati none se waba unyumvishije se muri beat ukora cyangwa se mu ndimbo wakoze ambiye ati rero nge makorari kuko nari nsanzwe nyine home nkiba home nifite ubumashini najyaga ku recording korari yanjye nkayikorera utuntu twa gake gake turaho nyine tumwe twa maonesho ya so ndamubwira ati nkorera korari ariko mba mfite ama beat ya fresh ya ma secular ati nyumvishe nifite beat nka 800 naje ndamara narazikoze koko za danje kandi ngitamo beat ya mbere yahita bomoka ita bomoka nago bibaho nawe uzikora ati reka ntago ari wowe beat ya mbere iramukomagura beat ya kabiri iramuvaga beat ya gatatu irashwanyaguza sha ageze kuri beat ya kane ntavuga ati
rekera aho ngaho namaze kumva namaze kwemera arambaza ati se none umeze gute cyane we ati meze neza ndi none se urabona bimeze gute urukumva umeze gute cyane we ati ni neza fresh none se ubwo icyo gihe nago nari nakagira ute nari nakamenya ahantu ndarara nibazaga ngo bati kuri sensa zanjye ubu ndarara hehe ndaryiki ndarara yego sha yamana yamana ibifite imigambi kuri wowe kabisa abarambwiye ati none se keba hano ino studio urabona nta producer wundi urimo urabyumva gute dukoranye tayari yeah, baba. Voka yimbwe imanuka ihije shayana kandi yandi neza tuyiriho nakunyuka bandavuza ati ibi bintu nago bibaho mu mutima ariko nago nahise mwereka reaction ngo komise nsara yego narasaze mu mutima ndita akuma ndamutima urabomoka urahonda ndabomagurika ndavuga ati ibi bintu nago bibaho ati mana ahumuye ngenze gutyo ndavuga ati rero yego manza nyine nko kuyemera nka big producer nyine cyagiye kwa kundi bo efunga wamaze kubona kwa komye umuntu wamubomoyite navuga ati sha nange nago ndakwifunga nago wankira ehe nange ariko buriya nashangiye nari bitwakorana ariko nyine bisaba amakondisiyo tu urumva mita mvuga ati ngiye kumukubita kondisiyo niyo yamwambira ati basi ndara no munsi mwe ariko nari bimbone uko njo nzata yego naraye muke kuko ibintu bya mbere ntinya no mu rugo barabizi kurara hanze cyangwa kurara handi hantu icyo bira mipango kurara hanze nta muntu wabyifuza cyumyo ngenda kubwiza ukuri no mu rugo nakoraga amakosa kugira ngo kwa kundi bahita ngumva ngurariyo ngurariyo ngiyo ngo ntutahe cyane navuga ati mama ngiye mufate na mukubitanu hose nizane nahitaganya guca inkoni zingana gutya avuga ati muzingu bitari kwa mureke niryamene mbabare niryamene meze neza yego kondisiyo yaje kondisiyo rero ndamuvuga ati rero ukuntu bimeze kujya dukorane icya mbere nge nuko mba mfite ahantu mba meze neza yego sha mfite ahantu ndyama tukuntu meze neza nta kibazo mfite ikindi cya kabiri tukavugana ku mapurosantaje yego ati nge naribi wandabura bwa mbere rero ubwo twahise yahise ambwira ati rero ukuntu bimeze shumiyo ako bro mana guce mwije mu rona ko nta imana itakura umuntu wageze imwanga murarara kurabuyiza ati sha bro cyane burya nanjye nibera mu kashambure n'umugore wanjye urarara he urarara uya ya ya ye nice sisi yanyikara je itifunga mafi ariko burya bukinjo gisaba gutangira bro urumva yuko uwo muniga niyo bayikiraro kibyo bibyo byose sha cyaje nawe shara utikiriwe kabisa nubwo nyine byari ibintu bigoye ariko arakora buri uya ya ya ye ya noneho bigenze gutyo nyine kondisiyo urumva kondisiyo maze kuzimubwira arambwira ati rero ye kuntu ndi kubyumva niyo wese ubyivugira ubwo numvaga ngiye ndi kuvuga ati niyo wajya umpa 20 ku ijana naribi ariko wampaye naho kurara nibyo kujya ubwo ukajya ubimenya nyine ibintu byose nshya yahise ambwira ati rero ngiye ndi kumva ngereranije najya nguha 40 ku ijana nyine nagukemuriye n'utundi tubazo twose avuga ati serious mu mutima ntabwo nese mwene anza kwigira nyine ukuntu ndavuga ati ok naribi twakora wabaga yatinze kuvuga ati ye baba we studio wari uri kwireba uri kureba ibyo mbyicayemo nayo nicayemo gutya ndi gupreyinga bolo kwa kuntu wati none ubu ngiye kuba nde niwe producer wa mbere buriya ku isi producer wa mbere nemera producer wa mbere nemera bamwita mad kabisa wakoze soweto wakoze demu za umarenyi nyine ni umuproducer mwiza wanda watengiye kuba nka madi ntuzajya nka kike nigize madi ndaki ngiye kuba nka madi kabisa ngiye gukora ibintu bya danje n'ubundi nakoraga boro za danje muntu yumva ko ufite potential guys abantu mutazi Bruman must beat ari mu ba producer beza u Rwanda dufite kano kanya niba ushaka kuyiprovinga indirimbo ze nyinshi ziri hanze ugende umurebe urebe n'indirimbo zose agiye akorana n'abahanzi cyane cyane uyu munsi afite indirimbo nshyashya bitakibakwire genda uyumva uraza kumva umwana icyangace yibalansa mu kabite yego ubufonya akazi ka mbere imuhanga mbabonye akazi ka mbere imuhanga ndavuga ati Imana ishimwe birakunze ushyira umutima hamwe nahise mvuga ati
none se igikapu cyanjye ngishirese cyahita banyereka room ya fresh cyamba nkirambitsemo yari inzu nziza ya fresh man igipangu cya fresh ndavuga ati none aho ngaha ubuzima buratangiye tangiye mani narakukuje gutyo ndakubita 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 imuhanga abantu baramenya abapeti turakora ba mukadafu niho twahuriye urumva nahuriyeyo n'abantu benshi mani nahuriye n'abantu benshi n'abasani ba fresh n'abapeti bazi kuririmba muhanga kabisa ari impano nyinshi cyane nuko nyine batazamuka Kigali ngo dukomeze dukora ariko ariyo tara za fresh ubwo hashize ubwo kugera niho hashize nk'umwaka Korera imuhanga. Ndi gukorera imuhanga. Maze kubaka yizi. Maze kubaka yizi n'abantu bose bazi mazi beat. Bruman yabaye Bruman. Bruman yabaye. Ibi bikomeye cyane. Ndavuga ati rero sha ngomba kugusha nyine nicaraga ntekereza mvuga ati ngomba ku avansa kuza mu mugwa urabizi ko sha na Yesu azaza dusangiye mu mugwa urabizi. Umuntu utari i Kigali sha uzabona turi mu ijuru uzabibona kuri state twagiye cyane. Ya. Ndavuga ati rero nange umwami agomba kunsanga mu mugwa. Yego. Sha nti muri ibyo nkiri gutekereza nyine ibyo bintu byose. Sha ni nabonye ko ruzi nyine ya y'umuntu. Eh mbona ko y'umuntu ntazi yarambwira ati gutya na gutya. Nabonye ibikorwa byawe mbona bo rukora. Nyifuza ko twakorana. Yego. Eh aho hantu hari muri Nganzo Record kwa Tracks Day. Yego. Tracks layer abantu baramuzi kwa Tracks layer kabisa producer wa kera kabisa producer umuregend umuregend yeah respect kuri yo kabisa noneho ari nko kwa gatanu ngo mpita mfata gahunda ko kwa gatatu ngomba kuza nyine kureba uwo mukire wundi ushaka ko dukorana so abo bandi bo nta contract twari dufitanye urumva twanarababwiye ati bimeze gutya na gutya mbonye akazi gutya na gutya kandi urabizi ko ikintu twese duharanira ari iterambere yego so yavuga ati mfashe safari nzi Kigali yego nji Kigali mba nuko winjiriye kati pa mu mwamira urumva mba nguye nyamirambo eni wabo wabasani itangwa mu basani none eh baba we it was big man. It was big congratulations kabisa things kabisa nimara kugera inyamirambo rero umukire yahise ambwira ati bimeze gutya na gutya ntabwo nzi ukuntu akora aho wakoraga ukuntu mwakoranaga yego things like that nawe nanga guhita mushyira ku bintu bya danje yamubwira ati ngewe tuzajya dukora niba na maye senkani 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 ariko nibindi abimenyera abindi abikumenyera yego mba mu gipangu cye yego nibindi na flex zose nshaka azikora yego ibyo bicaho turakora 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 nawura naba pifu ya mura nabandi nabandi mani mura nabahanzi benshi nabagura nababahanzi benshi nabagura nabagura mukorane nangira gura nababahanzi kabisa ya nangira kumva gucci life life is gucci ugahuga ati walai ugenda fresh so turi muka tujya kuri 40 muri etage yo kwambaya urumva so muri icyo gihe rero haje kuba utubazo tuduke urumva biba ngombwa ko nza kuba nava kuri iyo studio yego vuye muri iyo studio nahise njya mu yindi studio ya yundi mutipe twakoranaga urumva yego noneho mvuyeyo ngiyeyo naje guhita ngira ikibazo nsanuretse umuziki urumva umuziki kabisa ansa kugira ikibazo cy'uburwayi so nsa nkure kutumuziki ndawureka nyine ndavuga ati byaburwayi ya ndeko muziki ndeko muziki like nka 5 cyangwa 6 mao urumva kitari gito kitari gito kabisa umuntu atari gukora buriya abantu bamaze kwibagirwa ko nakora imiziki urumva so muri cyo gihe rero nibwo nongenda senya imana ndavuga ati imana urabizi ko ibi ari byo byanjye urumva naretse byinshi na niyo diru yanjye niyo diru yanjye kabisa naretse shimi na biyoroji naretse shimi naretse kuba dogiteri urumva nasize mu rugo nacyo bagusa ya urumva naretse kuba dogiteri w'indwara zananiranye ndashaka kuba docteur w'imitima y'abantu kubashimisha no kubakora ahantu nyine mu buryo bwa mwose urumva so ndavuga ati nibyo bintu byanje cha muri iyo minsi rero naravuze ati ubundi wakora studio yanje yawe nagiye nsaving udufaranga duke duke agenda nifashisha family ba brother banjye urumva bara nabageje igitekerezo na home baravuga ati ibyo bya refresh
nubwo nyine tudafite ubushobozi bwa danje kuryo twahita dukora studio ibyo kurwego gushakaho ariko ari ukuntu twabigenza ukagukoze studio wajye ukoramo ibintu byawe. Yes, so nibwo nagize igitekerezo cya Mohit Records. Urumva studio yanjye right now ubu ndi gukoreramo yawe ku giti cyawe bayita Mohit Records. Yeah, Mohit Records. Yeah man, abantu reka mwe ngo congratulations. Yeah, thank you so much. Congratulations, yeah. Man, bless your heart, so you know. Yeah, yeah, man, yeah, yeah. Thank you. Far away from far away kabisa. Far away kutoka zamani, kutoka kure cyane. Wallahi kure cyane pio cyane ariko bro reka mbwire ngo ubugubu bwa man shout out man ubungu meze neza kabisa ubungiye kuba kubita imiziki undi mu missing nyine nakoreraga muri ayo ma studio. Yego, wasangaga nafite time ihagije yo kuba nakora ibintu uretse nko kuba nagira creative yanjye cyangwa se kuba nakora cya kindi kiri deep in my heart bitewe nuko nabaga ndi gukora cya kintu nabaye focused wenda nka tracks layer undi mu producer ngabaraje ati nanye mfite umusani sha bigahita bigorana ubwo inspiration ngahita nyikupiraho yego kugira ngo ejo nzabe mfite nka inspiration bikaba biragora ariko ubu ngubu ndicara ngakora bor nkayibomora nkongera nkayibomora ide zanjye zose nkazimariramo nkamenya ko volumer ya indi ya nyuma iri gusatira kabisa. Ubona umwihariko, ubona umwihariko wa wari uwuhe? Umwihariko wanjye uzo wariwo umwihariko wanjye ni uko njye nkora umuziki wanjye nyine uturutse nyine mu maraso yanjye atavuga ngo uno umuziki ngo ndashaka nko gukora wenda nka boro za element cyangwa se nko gukora boro za your rush cyangwa se pasta p ngiye nkora za wa muziki ya ukumva yinyanye nakuranye kabisa wa muziki nakuranye mvuga ati yego ngomba gukora ibitandukanye n'iby'abandi yego ya gukora innovation kabisa ya bro man urugendo nako rwari rworoshye walaye byari bigoye kabisa yeah. Yeah. Man, na muntu udaca mu nzira ikomeye. Na muntu udaca mu bikomeye. Buriya baravuga ngo hasozo zose uzanyuramo. Man, ibikomeye tunyuramo nibyo bitugira abagabo. Bruma, ubona imikoranire y'aba producers bakomeye cyane nawe n'aba producers bakizamuka ihagaze gute? Barabyoroshya cyangwa barabikomeza? Biroroshye ngo mukorane. Na n'imikoranire ihari, imiye mikoranire. Nayo. Aba ni gabaragigira. Abantu mani banya mwigendaho. Nago ubushaka ngo peti. Ariko agaragaze tara. Ya agaragaze tara. Ariko ibyo nkabyumva ko ibintu nyine niba umuntu mukora ibintu bimwe mwa mukeneye competition. Yego. Work hard. Na wakore cyane. Ntago ndajya gugusupportinga nange ibintu byanjye ntarabisupportinga. Niba dukora ibintu bimwe cyatura compete. Niba tudakora ibintu bimwe ndagusupportinga. Yego. Yeah, that's the thing. We're going to get you. Get you. Bamba kandi deleka du sampling abantu no akandi karimbo kari hafi cyane twihuteke sample them people my brother. Let's thank one. Mereza energy. Gayu malimeti. Je nawe ni romantic. We no turwanya ba enemy. Ese nabyo ushaka kumwanya ariwo nshaka nawe urabibona ko nasariye yo fesi uyu munsi nizipanda dupapare ku mihanda kuko nuri under age kukura kamisi nawe utanabizi you know what it is number one kuri list kuko utari selfish izo balanso balance your body balanso balanso baby balanso balanso nyashi balanso ya azo balanso balanso body balanso balanso baby balanso balanso nyashi bara oh balanso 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 papa siyare bumbare kare kunda chere my brother let me tell something bro man ko uzikuririmba uzina production nago ibyo bintu bikora byombi bizabangamira kimwe n'ikigende cyane wapi bera ko nge ndi artist yego yeah I'm musician nge ndi umunyamuziki nago ndi umuhanzi sindi producer ahubwo ndi byose byose yeah that's what I'm saying yes rekanize rekorwose ugomba
gukomeza nta kizabangamira ikindi uko byose bigomba kuba biri kujyana ngo gurutse kabisa parallel ivuga ngo muhanzi kuko byose biruzuzanya nyine to yego yeah. Umuntu bita element umubona gute umuvuga hiki asobanuye iki muri rusange ku muri production element he's a good producer yeah he's my brad nkundi ibintu akora urumva nkundi ibintu akora nyine shout out to him kabisa yego yeah nicyo kintu cyonyine navuga nkundi ibintu akora kandi nawe ndabizi ko akundi ibintu nkora yes yeah nkumu producer ubona ari zembogamiza underground bari guhura nazo men shaba underground bafite ibibazo bafite ibibazo yego barababaye barababaye nako cyane gusa nta kintu nabikora uretse imana yabafasha abonye mujye musenya imana mujye mwegera mu cyumba mugende murambike niyo yaba ari isume niba nta gasamba ugera urambika gasume hasi singira imana ati mana tandukanya umuvumo wanjye n'imigisha yanjye cyane bitandukane bitandukane kabisa bunu umugisha wanjye muvumo nawe ucomoke ya wewe uje usenga uvuga ngo mana tandukanya umugisha wanjye n'umuvumo cyangwa se nibibi bishaka kunzaho ubitandukanye tanga divorce yego ya uje usenga ubwira imana ati tanga divorce ako kantu ni mama wakambiye mama buri andamukunda cyane mama wanjye ndamukunda shout out to mom I love you mom I love you mom I love you I love you I love you forever more. I love you mom I love you mom mama wanjye ndamukunda kuko ajya mpamagara in time ajya nkubitira nyina akambwira ati mungu wanjye are you okay wariye wanywe umeze fresh bon hey akambwira ati ndagusengera muhungu kandi akambwira ati rero cyangwa ndikumva mfite ibyiringiro ngo ndikumva mfite ngo kwizera ngo ndikumva mfite vibe ndikumva mfite kuntu nakubwira ibintu byiza urumva so akambwira ati rero wewe n'uje usenga uje usenga ubwira imana ati tandukanya umuvumo n'umugisha wanjye ubwira imana ati ni bitandukanye nitange divorce yego ako kantu uri nkagenda mbere yuko nabyuka ndavuga ati imana tandukanya icyaha n'icyiza tandukanya ikibi n'icyiza tandukanya ibintu byose gutyo urumva yeah mareka umbwire ngo rero imana God bless you hustle man. Yeah. Igufashe ikwagure iguhimbaraga igutize ubuzima ibintu bize kugenda bigenda fresh kuri kwitsesa cyabonye kiri cyana ku gite neza. Rambonye kiba kwire walaye. Yes kabisa. Bro man nikambwire ngo wakoze kuza kandi anytime bro feel free rompa. Nikambwire ngo umuhanjewe buri muhanzi wese uzagira ukabona afite talent uzamunyuza ntitumumunikira abantu niba afite ibyiza byo guhereza abanyarwanda dushyira itafari ku muziki nyarwanda sibyo tugende dufashanya duteratera imbere hanyuma rero imana iguhe umugisha wakoze kuza my brother thank you very much anytime hano ni iwanyu karibuni kandi big energy Boom, fire.